ni iki cyagufasha kuva mu ivanguramoko? Njye rero ndavuga nkurikije nanjye ibyamfashije. Ikintu cya mbere ni ukubona ko abantu bose ari beza. Abantu bose ni beza, uko bavuka, uko bakura, buri muntu wese afite ubwiza bwe. Buri muntu wese Imana yamuremanye ubwiza bwe. Niba kandi udafite n'ukwemera, utemera ko Imana ariyo yaturemye twese, reba ko buri muntu wese ari mwiza uko yaje ku isi. Nta washatse kuvuka muri ubu bwoko cyangwa muri buriya, kandi buri muntu wese afite ubwiza bwe. Rimwe rero hari umuntu waduhaye urugero, aravuga ati murebe umurima w'indabyo. Umurima w'indabyo harimo izitukura, harimo iz'umweru, harimo iz'umuhondo, n'abantu rero niko bameze. Mutekereze, ese abantu bose baramutse bameze kimwe, bose basa, byaba ari byiza? Ntabwo byaba ari byiza. Ariko nyine turatandukanye, hari abarebare, hari abagufi, hari n'ibyo bavuga ngo bafite amazuru ameze gutya, bafite amazuru ameze gutya. Byose ni byiza, buri muntu wese afite ubwiza bwe. Niyo mpamvu rero ntago twari dukwiye gutandukana kubera ngo bamwe basa gutya, bamwe bameze gutya, abandi bameze gutya. Ikintu kizagufasha rero ni reba nk'uwo murima w'izo ndabyo. Umurima w'indabyo uba ari mwiza kubera ko nyine harimo izitandukanye. Natwe rero isi irushaho kuba nziza, ibintu birushaho kuba byiza kubera ko turi mu moko atandukanye, dusa uburyo butandukanye. Icyo kintu kizagufasha, nk'urwo rugero rw'indabyo ruzagufasha kubona ko abantu bose ari beza, abantu bose ari beza. Abahutu ni beza, abatutsi ni beza, abatwa ni beza, twese turi beza.